Amafaranga yanjye ntabwo wibuka? Se nguyu. Ntabwo wibuka? Amafaranga y'abandi wayashyize he? Ishyura, ishyura amafaranga y'abandi ari he? Ntabwo nakubwiye ngo ntihakagire umuntu ukingurira uvuga ko ntahari? Ko nakubajije ikiri gutuma n'abakingura, wakimbwiye wowe. Urabizi nawe waba ufite ikibazo. Umva rero sha, ukuntu ibintu bihagaze. Uza no kuza unyituraho, nta no kuri kuvuga ngo mwiriwe. Urakabije. Ikiza nakugize. Banza wumve. Ati nanjye ndabonaho. Kandi ndagire we mayogo, banza wumve, ndakwitesheje na rimwe na rimwe na rimwe. Nta muntu wemerewe kubwira ko mpari. Hehe, kandi uhari? Itonde, uri kumva? Ubona ndakumvisha utangiye ufite ibintu by'amanyanga. Njyewe ibintu by'amanyanga ntabwo mbyemera. Buriya wenda si ibyo ko nari mfite utuntu tw'intuza mu rugo mu gitondo nzindutse. Udukize. Turiya tuntu ejo bundi wari wambikiye, waba wapfundikiye, nzindutse nkoraho, ariko ndumva ntari tayari. Rero bivuga ngo nta muntu n'umwe wemerewe kubwira ko mpari. Zibaho. Uri kumva? Aya ndabyanze. Iki? Ndabyanze, nzajya mbabwira ko uhari. Witonde. Ntuzi ni ukubera. Nuko nk'uko njyewe mbishaka, ntabwo nshaka kubwire umuntu n'umwe ko mpari. Banza umbwire impamvu. Urumva naso? Erega nawe uzi ukiriho gahunda nanjye nazi. Ntuze kuza umbwira ngo hatagira abantu ngo umbwire ko uhari kandi uhari, ibyo byo ni ibi. None se? Ubwo nanjye umenya ko natwishimye nyine. Watetse? Ziba aho ngaho, wajya wowe ugateka. Mbese ntabwo ndi burya? Ntuzi ngenda ndaguma ku rugi njya no guteka, cyangwa uguma aha ngaha ngende nguteke? Oya, ngume hano. Oya, ngiye kuryama, nta muntu n'umwe wemerewe kubwira ko mpari. Ko genda uryame. Eh? Genda uryame, ukaryamira iki? Wampaye nka rwahose. Ziba aho ngaho, genda. Eh? Bose waze kuntesha umutwe. Umutwe jya najya nagora gutesha umutwe kiyora kare kare kare. Genda nyine, ujye kuryama. Kandi wasinze. Maze ahubwo ngenda uko ntari wowe wasinze byaha, genda ugiye kuryama. Niba uri ukuntu ushyiraho ibintu ntazi. Cyangwa ngo mu Cyongereza ntukireba ikintu. Wowe uri ninde se? Inde mumushakamo ibiki se kandi ubu? Ndamushaka salamu. Salamu wenda ku. Ndamushaka, mfite amafaranga ndi kugira ngo ayampe. Inde? Mfite akabazo, ndashaka boss. Yinjira mu nzu banitsobanura ubundi uruwaye uteye uturutse. Ndashaka boss. Njye ndashaka boss wa hano. Maze bose wowe uramushaka mupfana iki? Mupfana iki? Amafaranga namugurije. Wamugurije amafaranga? Yari agiye kugura ibiki? Nta yambwiye ko hari ibintu agiye kugura, ariko nyine turaziranye gusa. Ntuzi umuhamagara kuri telefone ntabwo ari bwita. Telefone ye ntayiriho. Telefone ya bose ntayiriho? Ntabwo iriho. Kandi wakurimo amafaranga? Afite amafaranga. None ko uje hano aha ngaha ndi kuri RIB, ujye ujya kumureba. Nje kumureba iwe. Bose? Eh. Ntabivuze kandi bose afite ibintu by'amanyanga, ni ntabivuze, arahari. Arahari? Arahari bose. Mfasha undebe ushake ukuntu wamundebera. Boss! Byihutirwa. Basi jingunana mwene kumbona bangu basi, ngwino hano, ngwino hano mwari basi, basi bo basi, ngwino hano, hari abantu bari kugushaka, hari abantu barimo baragushaka. Abantu? Oya. Hano hari imbwa yonye ibigori. Reka njye ku kibando. Ngwino hano sha, yice, yikubite, yice iyo mbwa ye, kirimo kirimo. No, Ni njyewe uje gukubita se? Amafaranga yanjye ntabwo wibuka? Se nguyu. Ntabwo wibuka? Amafaranga y'abandi wayashyize he? Ishyura, ishyura amafaranga y'abandi ari he? Ntabwo nakubwiye ngo ntihakagire umuntu ukingurira ukivuga ko ntahari? Ko nakubajije ikiri gutuma n'abakingura, wakimbwiye wowe. Urabizi nawe waba ufite ikibazo cyihutirwa, nyishyura rwose. Ishyura. Telefone wayikuyeho, naguhamagaye nakubuze. Bo rero umushuti wanjye bose burya ari amafaranga ndayazi, ariko Ishyura nyoko. Afite ikibazo cyihutirwa, njyewe nanjye cyihutirwa. Afite ikibazo cyihutirwa, muha amafaranga yiwe. Reka tugende kuri banki. Inzu ndimo. Banki hehe? Bambereye nabi. Nta banki atunguye umuntu awuzi. Urashize noneho. Mbo reka nambare tugende kuri banki. Atagucika. Oya, ntabwo ncika, ambara tugende. Ambara nagukinguyeho. Eh? Arambara ndeba. Ntabwo yambaye se, ntabwo yambaye. Ariko sha, reka nkubaze, ndishoboje cyangwa ntabwo ndishoboye? Urabona kandi sha reka nkubwire. Nazo boss, nimba yakubwiye ngo ninde yakubwiye ngo ujye kurya amadeni y'abantu? Kandi akwirukana, urabona ibintu ukora. Wewe uranyirukana. Naku Muha igihe amafaranga yawe. Wumva ko turi ibintu by'amanyanga, niwumva ashaka kunywa. Mbona arindushye, mbwira uyu mukozi ni nta muntu wemerewe gukingura amazi ntuke mu mutwe none, ariko kuva ari wowe. Yashaka Gufasha kukwambura. kujya kuri banki. Ariko kukwambura, mufate. Amafaranga ndayakeneye, mufate. bansoye no mu nzu. Mufate. Bansoye no mu nzu. Mufate. Bansoye no mu nzu. Iki gikozi wahita akora ibintu, ndebera. Bansoye no mu nzu. Ndebera uyu mukozi, ninde uguhemba? Naze ni Bafate. Amafaranga wamembye Njye ntabwo n'ubundi nayiwe. Ntabwo nabuze amafaranga yo kumwishyura. Amafaranga wamembye n'ubundi nayiwe, niwamemba. Ari kuri banki. Njyewe genda ya. ngiye kuri banki muha amafaranga. Genda bagukindagura nko kubwica, uve wamudishye. Nakongera Iki kukinyishyura. gikozi, iki gikozi wakiruka aho unyumvira. Mwanyukana, ni wowe umemba, wowe wanjyegeraho, wowe uramemba ko amafaranga ari ay'uyu nguyu, no wowe uramemba. Vuba twumvikane amafaranga. Hako si ubu ngubu njye narumva ako nk'ubu ngubu. Uyu nguyu ni wa boss wanjye, ni we memba. Tegereza amafaranga yaguhaye ku neza. Nureba umukozi wawe arakomanze, usohokanye umwuka wo kunywa. Oya. Naraguhaye n'amafaranga. Yarambwiye ngo iyi mbwa ngo yariye ibigori, urumva uri Aho ni wowe boss ari kuvuga ngo ni imbwa ngo Yabivuze utumva. Simubwira ikazasohokana inkoni. Ari kuvuga ngo uri imbwa, ngo wowe ngo ujye ibigori. Ni njyewe. Uburibwa ko Uburibwa. Tekereza, uburibwa. Narabahaye n'amafaranga yanjye. Uburibwa ko Ariko Bayibwe njye nabagurije ayanjye. Ntabwo nzakwishyura nunkubita. Ngo iki? None Nakwemera. Uzajya wishyura amadeni, ikintu ujyana kuri Kuri banki. banki ngo he? Kijyane. Ntawe ufite, ntawe ufite. Kijyana kuri banki. Kijyana kuri banki wanjyegeraho. Oya. Urashize none. Wiha kwambura abantu wowe, babiranyo gifate.